Umugani w'ubushwiriri. Kera habayeho ubushwiriri bwari bufite se yarabubyaye ari butandatu, hanyuma arapfa. Umunsi umwe bwigira inama buti: "Tujye guhakirwa inka." Ubushwiriri bujya guhakwa, bumaze kugabana inka imwe burataha. Busohoye bujya inama buti: "Turye iyi nka, nitumara kuyirya dusubire kwa databuja duhe indi." Inama yo kurya inka imaze kunoga, ubushwiriri bwitoranyamo imirimo. Kamwe kati: "Njyewe ndajya gusenya inkwi." Akandi kati: "Ndajya kuvoma." Akandi kati: "Njye ndajya gukura amashyiga." Hanyuma tubiri dusigaye mu rugo, agakuru n'agato, dusigara aho. Kamwe kati: "Ndabaga." Akandi kati: "Ndagufasha." Ubushwiriri bujya ku mirimo yabwo, ubwasigaye imuhira. Inka burayica, burayibaga, inyama buzigira neza, buratondora. Ubwari bwagiye ntibwagarutse. Akagiye gusenya kagize ngo karavuna urukwi, kanyerera intagarane karapfa. Akagiye kuvoma kabona igicucu cyako mu mazi, kati: "Yewe mwana uri mu mazi, urakora iki? Reka nze ngukubite." Karasimbuka kitera mu mazi, kamira nkeri karapfa. Akari kagiye gukura amashyiga akitura hejuru karapfa. Akari kagiye kurahura kagenda kiruka, karanyerera kikubita hasi ntagarane, nako karapfa. Aka gatanu n'aka gatandatu, twa tundi twari twasigaye imuhira, tubonye ko twarangije kubaga, tugategereza utundi ntitutubone, turibwira tuti: "Ahari babonye ibyo birira ntibaza." Kamwe kati: "Jyewe ngiye gushaka uwagiye gusenya, nimubona ndajya gushaka n'abandi." Akandi kati: "Ngiye gushaka uwagiye kuvoma, nimubona ndajya gushaka n'abandi." Akari kagiye gushaka uwagiye kuvoma karora mu mazi, kabona igicucu cyako, kagira ngo ni wa wundi urimo. Karavuga kati: "Ubonye igihe wagiriye kuvoma, ukaba ugejeje iki gihe utaraza? Dore twabuze icyo dutekesha inyama, naho wowe dore wibereye mu mazi. Henga nze ngukubitiremo." Karasimbuka no mu mazi ngo dumburi, kagenda gatyo kamera nkeri karapfa. Akari kagiye gushaka kagiye gutashya kakabona kari mu nzira gatandaraje, katazi ko kapfuye, kati: "Igituma waheranye inkwi tukaba twabuze icyo dutekesha ni iki? Twarangije kubaga kare, naho wowe wigaramiye mu nzira, nta n'isoni. Reka nze tubonane." Kagenda kiruka gakuba ijosi karapfa. Udushwiriri turimbuka dutyo, ntihasigara n'ako kubara inkuru. Inyama disi ziribwa n'ibisiga. Ngaka agakuru k'udushwiriri n'ibyatwo. Sijye wahera, hahera umugani w'ubushwiriri.